Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi ngiyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, aho tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, tubicishije kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Komeza rero kandi subscribe wowe utarabikora, cyangwa se s'abonner ku bakoresha Igifaransa, ukore ku kazogera, ukore share, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, aho tukubakira n'amazu rwose meza nk'iyi ngiyi n'izirenze kandi bitaguhenze. Si ibyo gusa rero, kubera ko tubasha no kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Ni karibu cyane rero. Nk'uko muri kubibona rero ku mashusho, turi kubereka inzu. Ni igipangu cyiza kinini kirimo inzu imwe ya kadasitire. Iyi nzu ikaba iri hano mu Mujyi wa Kigali rwagati, mu Karere ka Kicukiro, ahazwi nka Kanombe. Ikaba ari inzu yubatse mu kibanza kinini nk'uko mubibonye aho duturutse hose. Ni inzu iri mu kibanza gifite metero kare 478. Murumva ko ari ibibanza hafi bibiri. Iyi nzu ikaba iri kuri kaburimbo neza neza, kandi ikaba ari inzu ifite parking nini ihagije ishobora kujyamo nk'imodoka nk'umunani. Hanyuma kandi iyi nzu ikaba ifite ibyumba bitanu. Urumva ko ari inzu nini, ifite ibyumba bitanu byiza binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu, ikagira salon nini, ikagira salle à manger ndetse na cuisine nini, ikagira annexe ifite stock, ikagira inzu yo hanze, ikagira igikoni, ikagira douche na toilette byo hanze. Mbese ni inzu nziza kandi nshyashya, ifite chambre principale ifite urwambariro, kandi ikagira n'ibaraza ryayo. Iri ni ibaraza rya chambre principale. Ni inzu rero y'akataraboneka, yubatse mu buryo bugezweho, yubakishije ibikoresho bigezweho byiza kandi bikomera. Ni inzu nziza cyane. Nyaboneka iyi nzu ntabwo ikwiriye kugucika. Ntabicishije amatsiko, ndagira mbabwire ko iyi nzu ishaka miliyoni 130 zonyine kandi ziganirwaho. Miliyoni 130 ziri négociable, ni igiciro, ntabwo ari uguca iteka. Akaba ari inzu ifite parking nini cyane ishobora kujyamo imodoka umunani cyangwa zirenga, ndetse ikagira na jardin. Iyi nzu rero ntikwiriye kugucika. Nyaboneka niba ushaka ahantu ho gutura, ahantu ho kurerera hatuje, ndetse niba unashaka kugura inzu wakodesha, iyi nzu wayigura ukayikodesha, dore ko n'ubundi irimwo abapangayi bayikodesha. Ni karibu cyane rero. Niba wakunze iyi nzu cyangwa serivisi zindi zose zacu dutanga uzikeneye, ushaka nawe kugurisha, cyangwa se ushaka kugura ibindi, ni byose bijyanye n'imitungo itimukanwa, waduhamagara kuri nimero zacu arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu ari Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X. Hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Tubahaye ikaze rwose. Mukomeze mukande subscribe cyangwa se s'abonner, dukomeze tubane umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Turabakunda cyane. Ciao ciao.